Sister wanjye, naho ubundi ntabwo tumaze igihe tudaherukana, none ubu waje kunsura. Nanjye mperuka iwanyu kera, ariko nararongoye, ariko umugore wanjye uyu munsi ubu ntawe uhari. Wararongoye? Mfite umugore, umubereye muramukazi we. Urabizi uri mushiki wanjye, niwo ngwa mu ntege mbese muri makeya. Siko ntaherukaga hano koko. Uheruka hano kera. Kera byo. Kera cyane ntarashaka. Naho ubundi tutizimbye amagambo, sibyo? Hari umugabo w'umupasiteri, sibyo, hamwe n'abadiyakoni biwe bagiye kuza kudusura, kudusengera. Baradusengera urugo rwacu rukagira imigisha. Nibyo? Sibyo? Ehe, baherutse kunsengera mbona akazi. Maze igihe ndi umushomeri, shambura arangirana, ariko ubu urugo rufite ibyo kurya, imiceri ahari, ibintu byose birahari. Iyi mashini se mbona? Ah, imashini yihorere, sibyo? Urabona uwo mupasiteri, sibyo, twaramuzimana. Urabona urugo ni urugendwa, nta kuntu umuntu yaza kugusura uramuzimanira, sibyo? Uyu rugo ni urugendwa byo. Ubushize narabazimaniye, mbakubita ikintu cyitwa ikiryo, sibyo? Aratubwiye ati twubike amaso dusenge. Sister wanjye, uzi ibibazo nahuye nabyo? Ni ibihe se? Twubitse amaso turimo gusenga, igihe dukanuye dusanga ibiryo ngo mwa. Yabiriye se? Sha, byihorere. Uwo mupasiteri se? Ntago nabimenye kuko nari nesitaye za kamera zose mu nguni. Urabona inzu yacu ifite inguni enye: hari kamera, hari kamera, n'ahari kamera, hari kamera. Noneho ngiye gusuzuma kamera kugira ngo ndebe umuntu wariye ibyo biryo, nsanga kamera zapfuye, sibyo? Nsanga zapfuye. Ubwo mba nguye mu kantu, sinamenye nimba ari pasiteri wabiriye, sinamenye nimba ari abadiyakoni babiriye, sinamenye nimba ari umugore wanjye wabiriye. Sha, byihorere. Uzi ibibazo nahuye nabyo? Ariko noneho bagiye kuza, sibyo? Abo bashyitsi se? Aha, bagiye kuza. None se abo Ugomba guceceka. badiyakoni nibo Nkubwire. bagiye kuza no? Oya, ubu noneho naguze izindi kamera nshyashya nshyashya, ndazitera, sibyo? Nkora iyi mashini yanjye ifite ibyo bita wariye ni ibintu byerekeye imigozi ikorana na mashini, sibyo? Ubu ngiye kuyijyana mu cyumba, sibyo? Nibaramuka babiriye turabafata. Nibyo? Ni ukuri kwima, mushiki wanjye, ndagira ngo Gira vuba ahubwo ndagira ngo Imana inyereke umuntu wariye. Gira vuba, witinda mu makona ahubwo, gira vuba, urimo uratinda, gira vuba. Ariko noneho azi ubwenge, iriya mashini se we irabyerekana ra? Kandi mbirebe nanjye. Bihorere, bihorere, bihorere kuko Wasuhuza nta kibazo rwose. Ni hano. Bagiye kuza. Muraho yemwe. Karibu pasi, karibu, karibu sha. Burya bimaze kurimenya. Maze kukumenya kuko n'ubushize waransengeye. Uraho nzovu. Pasi, komera, komera. Uyu ni mushiki wawe se? Uyu ni sister wanjye. Murasi. Muraho, muraho, reka nanjye mbasuhuze. Reka abashyitsi, yicara hariya sister. Ese basuhuza? Nimusuhuze, nimusuhuze. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Pasi, yicara ahangaha. Yesu ashimwe. Ahimbaze. Namwe mahoro, mukomeze mwicare hariya. Muraho. Niko. Ahimbaze. Yesu aracyabarinze. Aracyaturinze. Mushiki wawe. Ni sister wanjye ngwa mu ntege. Murasa noneho n'ingano wayanywe n'ifundo undi wayanigira ni ruhenge. Ariko nawe. Yego nyagasa. Umwe yifundi iki, undi ni iki? Wajya ni akanyamasyo cyangwa akabeba kataramera ubwoya neza. Urabona umuryango. Okay, nanjye nkubwira rero. W'umukristo. Dore umusaza. Ni umukuru w'abakristo. Yitwa Ildefonse. Ildefonse. Arasenga kubi. Nawe uyu nguyu? Ah, uyu nawe ni diakoni, yitwa Nafutali. Ubu nababwiraga ni uyu ni Inzovu, muramuzi Yego. cyangwa umuhinduro muri iyi minsi. Nabaswe n'inzoga, ashobora kugenda bamugufi ngo bya byamutsikamiye. Hanyuma umushiki we ntabwo nari muza kurabona ko isura ni imwe. Oya, barasa, imfizi ni imwe. Imfizi ni imwe. Uramutse usengeye nkaba muremure cyane, ukuri kw'Imana, nimba abakristo bawe bose nabagura za Bibiliya na bya bitabo by'indimi. Oya, ntabwo aba muremure, byararangiye. Burya ntimukarushye Imana, hari ibyo idashoboye. Ntimukajye Ushobora muyirusha. gusengera. Uzasengera umuntu ngo ahinduke umukobwa. Ubu urabona mu maso hameze harakambije impanga ya ninoshe ihonda uburozi. Oh my God. Pasiteri. Ndakumva, Nzovu. Tutagombye kwizimba mu magambo, muvuye ahantu kure. Iyo buriya iyo mukora umurimo w'Imana muzenguka iyo mu misozi, sibyo? Murananiwe, muranashonje, sibyo? Reka mbwire sister wanjye azane ifunguro, tubaze Imana. Mwaduhishiye. Wumva se? Fasha mbazane naguze. Zana indi fourchette. Banguka, baranashonje. Ntabwo bikabije. Njya mbona n'amasengesho se ubwo yewe, ariko mu mwari yahaye. Nta kibazo, abashyitsi nibo baba bababaje. Twebwe se, twebwe nawe nta kibazo Tambuka wicare hariya. Birasengeye. Ni karibu. Ikibazo ni uko twarabisengeye, ariko Kabanze basenge. Bikeneye n'amasengesho ya Oya, pasiteri. Reka dusenge. Reka mbere. Burya twe dusengera ibyaha n'abatewe n'amadayimoni, bafite ibyifuzo byo gusengera, nk'abafite inda zitaravuka, ibintu bikomeye cyane. Ariko ifunguro nk'iri, reka Diyakoni Nafutari asenga Imana, kandi uyibwire uti twageze mu rugo rwa Nzovu na mushiki we, usanze bahise n'utunyamasyo nk'amashyiga y'inyuma ya Oya, Menetse. nibyo, oya, nibyo. Haleluya. Mureke rero Ndumize tubombeke amaso yacu kugira ngo tujye imbere y'Imana yeze ibyo kurya bigiye kuyatunga imibiri. Are you sure, Emmanuel? Mana nziza, Mana y'amahoro, Imana yo kwizerwa, wowe utabura uko ugenza abantu bakubaha, ubwoko bwawe, shyanga ryera, twebwe abo watoranyije ukatugura amaraso yawe y'igiciro, reka tugushimire. Apostle, we hear of this. Amen. Amena. Tugushimire ko warinze intambwe zawe. Urakoze rwose. Urakoze, Mana. Dushime ko Data washimye ko twogera ahangaha amahoro. Amen. Tubona ibiryo, Mana, ubarengere. Twe dufata umwanya. He did not make any mistake. Uhora ku ngoma, ibyo byose warabyirengagije, ubana natwe. Haleluya. Intambwe zacu. Amen, amen. Kurinda abakristo Amen. hirya no hino. We wavuze ngo mugende muhindure Amen, amen. bo mu mahanga yose, mubahindure abigisha, Mwiza. mubabigishe uburyo bagomba guhinduka, Nibyo. ubereke ko Mu izina bagomba rya kuba Yesu. ubwoko bwanjye, Data wa twese. They say our mumu done too much, our mumu done too much. Ko ari we ushoboye. Mu izina rya Yesu. Reka imitima yanyu mwizere ko Yesu ari Haleluya. Umwami. Ijambo ryawe ni ryiza. Haleluya. Haleluya. Neza. Amen. Amen. Bihabwe icyubahiro. Amen. Amen. Mu izina rya Yesu. Amen. Mu izina rya Data wa twese waba mu Amen. Amen, amen. Oh, haleluya. Haleluya. Bya biryo bigejeje. Izina rya Yesu. Bya biryo Izina bigiye. rya Yesu. Ese hano hari umudayimoni uhari? Iyo turimo gusenga urya ibi biryo. Reka mbavombe muri ubwoko bubi. Mu bwoko bwo Bubi gute? Kuki munyihinisha? Bagukinisha? Nkazana abashyitsi mukuru itorero n'umudiyakoni, mukabasha mugiye kutwagira, kumbe mwatubeshyaga. Munsi w'ibi biryo bigiye hehe? Aba bashyitsi ni ukubarya. Niba ni mushiki wawe, nawe ubwawe mva. Sister, so uzanye ibi biryo? Ni njye wizanye. Okay, ntabwo mukambereke. Hashobora kuba hano harimo amadayimoni. Amademoni arahari. Harimo. Muri inzu Nta kuntu umuntu buretse nk'ibikumwe. Cyangwa ni mwebwe muyazanye? Uyu muntu umeze nk'intuza ngo wagira ngo ni umukororombya washokeye Iburasirazuba. Ni njye wabiriye. Akazungu kareba. Reka mbabwire, kuko njye ndi umuhanuzi. Ni njye wabiriye. Reka mbabwire, ndi Aka umuhanuzi. ni akuma. Nikora ko dufata undi mwanya tugasenga. Reka mbereke, Nafutari Diyakoni, wikwirushya n'ubundi ava ngo muzageza ryari kuruhanya n'umwuka w'Uwiteka? Nimusigarane n'amademoni yanyu, dutacuza ibyaha. Twigendere. Ahubwo ni mwebwe muyazanye, nimugende nyine. Muhaguruke tugende. Pastor, reka Mwamwetse, mwamwetse Pastor, kugenda. reka twahaguruke. mukwiye kuba mu bashumba. Mwamwetse kugenda. Ntabwo mukwiye kuba mu bashumba. Mwamwetse kugenda. Mwamwetse kugenda. kugenda. None se mwe mwetse kugenda? Turamara igice amazimano murayariye. Okay, zana fanta, zana fanta. Reka maze nese ko Amazimano murayariye. Nimba n'ibiryo mubibuze, nimba hano hari umudayimoni, reka mbazane icyo kunywa nibura. Okay, zana aha. Oya, niba bazanye uyu mudayimoni. Ngire vuba rwose. Ako ngere musaza we ni igicucu. Niko mukuru. Hoya, nimwe muzanye abadayimoni. Ubundi nimwe koko. Oya, nimwega Nta muyaza. gisebo mugize. Abakozi b'Imana Umusaza uri ukuntu angana. Nk'ibi biryo. Ngaho. Uranywa imashini. Ntosire tutu. Ba bantu barwaye n'amadayimoni, si bya bindi navugaga mbeshya se? Nzovu. Kugira ngo ndabeshya, noneho ya fanta se niba Baratera. Iki ni ibyiza nyine. Mwamwitonda. Zinga mashini, baraterekera. Oya, nimwebwe muzanye aya madayimoni. Nanga imbwa ngahura nazo. Baraterekera. Ubu ntureba. Nyihanganira rwose, nahuye n'ibibazo. Nibo Pasiteri babiri. yabiriye. Mbega pasiteri! Irebere. Ahubwo baba Nyihanganira rwose. Ese Mbaga. isura yawe. Ni igisambo. Niko. Kamera, wari uzi ko muri iyi nzu hatari kamera? Uruhara ni wowe. Uretse, Ni wowe. uretse, uretse, uretse. Nibiki? Uretse. Uretse. You will move out of this house.